Bana irabakunda si bibi, gakunde nyoko. Haleluya, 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 abakristo. Ariko ab'Imana yakijije mwavuze haleluya. Nzagurira Imana byeri mwa bintu. Haleluya, ndagaswingingira. Haleluya, haleluya. Ese nta myuka mufite? Fresh bro, fresh. Haleluya, ndagaswingingira. Ariko se Wagwa. haleluya, ariko ubundi Haleluya wangu. Yego wangu. Yego. Yego yego. Amacupa y'inzoga ye urubera Imana y'ingabo ye isi yose uyuzuzemo amacupa y'inzoga ye yego we Imana y'ingabo Abana banyweye inzoga barenzaho n'ibivu ayiwe ajya n'impetezi abaporoso ni beza batunywereye inzoga barenzaho n'ibivu barenzaho n'impetezi yego we. Amacupa y'inzoga ariko abadive ni beza abarakora ni beza batuririye ibifuzo haleluya ariko Ndumva ngiye swingi. Haleluya, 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 abakristo. Ariko ab'Imana yakijije mwavuze haleluya. Haleluya, haleluya. Ese nta myuka mufite? Haleluya, ndagaswingingira. Haleluya, ndagaswingingira. Fresh bro, fresh. Ariko se Wagwa. haleluya, ariko ubundi Haleluya wangu. Yego wangu. Yego. Yego yego. Ariko se Amina fresh. mujya mu myuka neza, haleluya. Imyuka tuyirimo wanjye. Tuyirimo kabisa. Aba bantu baba babogare ko badasengeye mwe. Urabigira ute? Aba bantu ntabwo Ngo basengeye. turasengeye wanjye. Umva wakintu witore. Turasengeye wa bintu. Ngo se uba wigira ibi. Cyavana rero aho ngaho. Reka reka mani, mba ngomba kuroringa. Uno mujambanza anacoma. Sha wowe wacomye sha. Haleluya ariko Mwakubashya Imana sha. Mwubahe Imana dusenge. Haleluya, abakristo. Haleluya. Igikoma. Amina ndagaswingingira. Jote karimana basapatiko pasa rubika tibuki pako hayapa hati papeto pa Imana iravuze ngo haleluya la yakijoto safari paso Imbaraga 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 imbaraga. ngo bana bagenda bari Pastor kutigitubaye. mwumve ijambo ry'Imana icyo rivuga. Yego. Laba la posese saudo laba la Mutuze mutuze twumve. Imana iravuze ngo ndabakunda. Bamwe muri mwe mbibonye mujya mu ndege. Wagwa wagwa ari tuwa. Wonike ugiye Warahiro butera inda. Akoze mwebwe ntabwo muri kumva. Turabure turabure. Ntabwo indege nta n'igicuku utagira. Uko butera ingenda yureba. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Imana irababwira irabakunda. Haleluya. Turashona wanjye turashona. Kujyamo n'amadolari mu kirere amanuka. Wani wani noti umufungo. Umufungo. Ndikubona byari bigiye kumanuka. Haleluya. Ndikubona byari bigiye kumanuka. Haleluya. Wallahi wallahi. Ngo byari zigiye kuza hano hantu. Umva umva. Ngo byari zigiye kuza hano hantu ngo tumwe twese tunyurwe twishime. Haleluya. Umva. Badiga banjye. Zigeze. Imana. Wallahi wallahi. Ikintu nungutse, mwumve ikintu nungutse. Amina. Mwumve ikintu nungutse. Ngiye kunywera byera ahantu bita Zanzibar. Twagiye kuri ka gakorasi. Ewana kazajya Zanzibar kureba abari. Tuzajya Zanzibar kureba abari. Ye tuzajya Zanzibar kureba abariyo. Tuzajya Zanzibar kureba abariyo. Yenga ikigage kiraryoha we. Yego. Ikigage kiraryoha we. Kiraryoha. Abatarakinyweye baragishaka. Yego. Ikigage kiraryoha we. Yego. Abatarakinyweye baragishaka. Ubundi umva ni mu ndege ndi kujya Zanzibar. Ahantu hari rezo, mureke Imana idutelefone. Mureke Imana idutelefone. Mureke Imana idutelefone. Ahantu hari rezo, mureke Imana Idutelefone. Yes. Haleluya. Kumva my God. Haleluya, haleluya. Ko Yesu agiye kuzana inzoga. Ko Yesu agiye kuzana inzoga. Ngo nuko arababwira ati mwabana mwe mwese nimwe kuri izo byeri ngo nimwagira mumererwe neza. Haleluya. Ubwo nuko aravuga ati mbazaniye agasigara. Haleluya. Haleluya. Mwese nimwe mwumve ko bimera. Haleluya. Fire, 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 fire. Byeri ziraje. Fire. Byeri ziraje. Fire. Haleluya. Nuko abisi baravuga ngo bana banjye nimuture mutuze mugwa amahoro mwese. Haleluya. Fire. Fire. Ahantu hari Imana. Ahantu hari Imana. Ahantu hari Imana. Wahageze na byeri zirahaza. Ayiwe. Ahantu hari Imana. Ahantu hari Imana. Wahageze na byeri zirahaza. Ayiwe. Ahantu hari Imana. Ahantu hari Imana. Wahageze na byeri. Ayiwe. Ahantu hari Imana. Ahantu hari Imana. Wahageze na byeri zirahaza. Ahantu hari Imana. Nimuyigirira abayagirira neza. Umuhumuro wa byeri uraje. Umuhumuro wa byeri uraje. Turazikana wowe. Vuga ati haleluya. Vuga ati ndikumva ndi guhumurirwa n'urwagwa. Haleluya. Amina. Yo, ahantu hari Imana. Yo, ahantu hari Imana. Yeah. Wahageze na byeri zirahaza. Yego. Ahantu hari Imana. Yeah. Haleluya. Amina. Haleluya. Haleluya. Sinareka pe. Nuko araza arababwira ati Mbwire. Mwumve icyo Mwuka arababwira hano. Tuza mwumve icyo Mwuka abwira itorero. Yego yego. Muze munyumve. Yego. Imana iravuze ngo irabakunda. Ariko ndi kubona hari benshi bafite ubusazi. Abantu bafite ubusazi ni Turabure wana. Oya ndababwira. Tuteme izo Imana iri rengoro. kubavugaho. Mukemera kwihana mugatuza. Mugatanga amaturo neza hano hantu. Tubwirize mu magambo y'imihanda. Imana iraje bababwire neza. Nimutabikora iraje ibiyereke. Shote kakaminaga shote ma plato tepa. Iravuze ati mubyine. Iri Tuza kuvuga. mwumve Mwuka ibyo abwira itorero. Muceceke munyumve neza. Turakumva. Abantu bafite uburwayi bwo mu mutwe hano hantu ndi kubona bahari. Pastor nibice twatatse. Twamaganye ububwiriza y'abantu be. Haleluya! Muceceke mwumve icyo Imana ibabwira. Yego. Izina rya Yesu uramufasha. Mutatsara na gatoya. Biramufasha. Kujya numva imyuka hano. Biramufasha. Kumva imyuka. Renge ziragufashe. Oya. Benzine zafashe. Imana iravuze ngo Umva barabure. Umva yashaka kuturaburiza amani ngari kudusengera wa. Wanyweye iriya Mujyana imata yarorinze. Wanywereye. Yarorinze. Umva wanywereye. Mamugo. wasanga utakwiye Ngo hari umuntu urwaye mu mutwe. Ariko Imana ngo irahari. Umva abana bajya bandaburaga abapasiteri bajya banywa n'imizi wabo. Ya mugo wakintu. Wabaye iki? Wallahi. Mupfukame mubasengere. Mupfukame. Mupfukame. Utankoza iyo miteja wanjye. N'imishoro y'imyumbati ndagara. Yego rata icyo Imana ikuvugaho wowe. Iwawe uzajya wumva Icyo ko cyarahwerahwereye. Imana iravuze ngo Idage mwa. Ngo ni pasiteri. Imana igukuye mu muhanda. Bagiye kugucomeka. Amucometsemo gufasha. Nuko Satani abona mugenzi we, nuko Satani abona mugenzi we aramubwira ati haleluya, yarangije aramujyana. Nuko Satani nawe atangira kumera amababa. Ariko fire, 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 nawe yinjiye mu modoka. Mu izina rya Yesu. Izina rya Yesu. Mudutuburire. Aba bapasiteri bashaka ibiceri. Izi mbaraga ntabwo ziri gukora. Haleluya. Izi mbaraga ntabwo ziri gukora. Izina rya Yesu. Haleluya. Mu izina rya Yesu. Haleluya! Haleluya! Mana urakoze. Urakoze kubw'ineza ungiriye. Urakoze kubw'uyu mwana ukijije imihanda. Uyu mwana uramukijije gukuramo imyuka mibi. Urakoze Mwami. Urakoze kubikoze. Urakoze. Haleluya! Nabarabuye wana, nabarabuye. Nimuzi icyo ba Tuzababwire. Abaye. Mwe mwicaye abakristo. bakirangije iki ngiki. Imana irabakunda. Urakoze mwana umusa. Ntunyegere wa muginga we. Imana irabakunda. Imana irabakunda si bibi. Akunda nyoko. Imana irabakunda mutega amatwi. Imana ibahaye nyoko. Wanjye. Nimushime Imana kubw'ibyo ikoze. Imana ibahaye. Muzane amaturo ahangaha. Yego. Yose akwiriye. Abiyemera icyo Imana ikoze muvuze ngo haleluya. Ariko pasiteri uratubangamiye. Uretse gato. Uratubangamiye. Haleluya na mama wawe. Turatura hano hari urusengero. Hano hari urusengero. Ariko ibyo Imana ikoze ugomba kubishima. Ibikoreye mu ishyamba ku musambi. Ibikoreye muri uyu mwana ishyamba w'umukobwa. Hano yo kujya kumwumva. Ese turatura yo kugira ute? Amafaranga ntabwo ugira Ubu amagambo mba navuze nta mazi ngira. Mani wagiye ukuramo imbuto. Insengero nyuma yo kuzifunga muje gukora business mu Uno ishyamba. muginga twahuriye nawe bandi Imana agiye guhiga Ejo bundi umufigo. ntabwo nakubonaga muri renge Wari uri guhiga umufiguzo none ngo uraje ngo uri kubwiriza. None se tugiye kuguhemba. Ashaka amafaranga yo Tugiye kuguhemba. Urashaka igihembo. Haleluya abakristo. Akumiro n'ubufundi. Haleluya. Amen. Waca mute, waca. Haleluya na mama wawe. Urabigira ute se? Ababasha kunyumva mureke Nyoshe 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 biki. Haleluya iki insengero bazifunze. Yegwera gwere gusa. Mwaje kwitsima mu mashyamba. mureke tuzane ibyatuturiramo abakristo rata mubasha kunyumva wowe wanashima Imana kubw'ibyo igukoreye. Yego ndayishima nzayigurira icupa. Ndegede naryo mwe. Nzagurira Imana byeri mwa bintu. Bakiraye. Ndashima Imana. Umva se iriya jingu uzayigurira byera akira. Aho uvuze neza wakintu. Sana hano. Ako kantu. Mana Imana Yego wabwate wa bintu. Imana ndayigurira byeri. Ubu buceri bwanjye ngutayemo. Wallahi ngewe iyi smartphone ngewe. Sha muture nanjye nture shamwe nta muntu utuye nk'ayanjye sha. Ese pasite kuri kuyayo ni wowe tuguriye byeri wa Sha. bintu. Tugiye gushima Imana kubw'ibyo ikoze. Nese phone yanjye ubwo nanjye nawe uratuye. Ushimira aho ngaho, ni gutyo bashima. Pasiteri ni umusazi wakira. Ariko aya Agaswi ngenda hebye ngenda hebye. Ndebera umuhugita wangu. Dore ngiyi dore ngiyi bantu banjye. Bakristo aya mafaranga Imana iri kubwira ko adasengeye. Ya nigindinda sha ya nigindinda. Ku manywa na nijoro nkaba mpumeka sha. Subiza muri iyo karito Yewe pasiteri. n'agaswi. Njye nshizemo. Shyira mu kaciro. Subizamo. Haleluya. Amen. Amen. Amen we. Imana yishimiye ibyo mukoze. Urabigira ute? Nyuma y'ibyo mukoze byose rero. Ubu ngubu igiye kubakiza. Ibakijije abajura baragiye kuza kubatera. Ibakijije ubukene. Bashyize Ibahaye amafaranga. Asobanuza imbunda. Avuye kuroringa Ngiye kurasa abantu se maniga. Turaguha nyoko. Dusenge. Umva. Utazanarenga mwana. Utazanarenga aha ngaha. Izo renge ntabwo zikora. Ugize? Nabonera. Uyobora ino teraniro. Buri gihe Ariko icyo biba. twaje kwisengera nta kibazo. Kuva ryari itorero mwararishije mu ishyamba. Wowe wasubye kumara iki? Ariko si ubutayu ntabwo ari ibintu bisanzwe. Icara hari usa. Ibyo ntabwo byari Nanjye ntinya imbunda. Ntinya imbunda mbabwiza ukuri. Kuva ryari none se kuva ryari Imbunda ni mu nda. Oya we. Ugiye gutuma Pastor kuyajyanye. Pastor. Ntabwo nyajyanye. Ndakuraburiza, ntakuraburiza, ntakuraburiza. Musa wese uyajyanye he? Wowe izo mbunda za Ntabwo twakwizera, baba babiganiriyeho, urumva muza. Ase mani wazanye mani izo boro ni izacu mani. Kandi barabivuze ngo abapasiteri muratinya. Wari guhamagara fande we. Barabivuze ngo abapasiteri muratinya. Niyo mana twaturaga. Guhamagara. Ngo bamukinga. Pasiteri, garuka hano. Turajya, turajya. Icara hano. Garuka, garuka. Uratubwiye ngo Imana igiye kuduha amafaranga, none natwe dufite turayajyanye. Oya, ntabwo nyajyanye. Urabona umufigizo nawe ugura iki? Urabona ra. Urabona umuntu Izo renge zanyu namwe mwicara. Ntabwo twakwicara wa. Wowe ayo mafaranga Uteye turugana. nkawe. Barasa mwa bantu. Twamaze kumenya yuko Mwa bantu batabarasa. Twamaze kumenya yuko abapasiteri ari abanyamwuga. Umupasiteri muramwizeye? Wapi? Uyu nguyu. Umupasiteri muramwizeye? Yarakutubwira ngo tumuhe amafaranga. Ufite imbunda. Uyu mupasiteri muramwizeye? Wasanga nta n'amasasu arimo Ni wa. gute Wowe uri gutinya imbunda nta masasu arimo wa. Ntayo arimo. Ni gute umuntu aza kubabwiriza nta gitabo? Pastor uransize. Kumwirukanka mumufata. Ati baba pasiteri ni uku bateye. Gahore baba pasiteri muri kumwe nabo. None ko yabitse wowe. Batubure bagiye kubarya amafaranga yanyu. We ko yabitse n'imbunda. Ni igihugu cyagutumye. Tugabanyirizeho tubona twigurira. Ni igihugu cyagutumye. Tumanze dusobanure, ufite imbunda. Babarira. Nyine nuko abapasiteri nyine batubereye bo muri iyi minsi. Ariko n'ubundi ntabwo nari mbyizeye. Reka bazifunga ni mu gihe. Ntabwo nari nizeye ariya magambo Nyine bazifunga ni mu gihe. Ariya magambo ye. Mbese bari aba baje kutwiba badutwara ibyacu, batubeshya Imana idukoreye ibitangaza, ngo ikijije abantu, ngo ikijije indwara, ngo ikijije ibiki. Baba bari kwihara. Twabwo kari toroma gusa muri gutera abantu. Yababwiye se ko ejo twahuriye hariya muri Huza. Mva mbabwize ukuri. Abantu mwese nimwizere Imana gusa. Wabubuze mwana, ngiye ngeneye ibyanjye wanjye. Mugabanye kuri Imana, mugabanye kuri. Umva se kereka hariya twashizemo biteretse hariya. Mugabanye kuri cyangwa mbahama muceceke muceceke. Biri hariya wanjye. Muceceke mbabwire. Ikinzanye hano. Wenda uyu nguyu reka muceceke, wenda uyu nguyu yaje kudutabara kubera ko kubera yuko mwumve se. Hano hariho miliyoni 6. Nimwumve nyine. Kubera ko uyu muntu ashobora kuba aje kudutabara, urumva? Ashobora kuba aje kudutabara. Mureke twizere Imana gusa, twere kwizera abantu b'abapasiteri muri iyi minsi bari kudutuburira bifatika. Urumva? Bari kuza. Abakoboyi bakwiba ngo indwara ngo zirakize. Baraguha amafaranga Imana indwara ngo zirakize. Amafaranga nyine arayafite, arayagiye. Reba kino kintu we. Mbese arwaye akurashe. Arwaye akurashe. Umva nyine. Mwebwe mwizere Imana. Mwizere Imana, mureke kwizera abantu abatubuzi babaye benshi. Igihugu ubundi umusaza ngenda namwubaha cyane namukunda. Reka yange iby'insengero bari batubaye. Wese ushingiye ku kivuga iby'Imana mwana. Nuko tuziranye. Mwese wakintu we. Ubundi narabarengeza. Onde busa na mayibo busha. Onde busa na mayibo. Nibyo mbabwira aba bari abatubuzi. Uyu nguyu reka mbabwize ukuri ibintu harimo boro. Nyine boro nese. Tuzi yari hano Twese ariko dufitemo boro. Nyine reba hara. Nyine birumvika. Ntiyari hano. Washizemo iki? Ese harimo telefone nashyizemo inahenze kurusha izindi. Yanjye se Yanjye se igura miliyoni 200 wowe. Harimo seyisa zanjye mani. Thanks zanjye nashyizemo smart man. Yes, come on. Kazu, kazu. Kazu. Satani ni umugore. Muririmba ati tuzajyayo kandi nitugerayo tuzabona.